va nous guider. Dieu va nous guider. Dieu va nous guider. Dieu va nous guider. Oh, alléluia. Alléluia. Il est malade. Il ressuscite les morts. abana bacu turabarera turabakunda cyane none bari batubwiye ko dushaka kureba hahandi hava amaji akava urusenda akaba n'ingurube akaba n'ibiki turavuga ngo reka tubazane twebe twitwa Mount Carmel School dukorera Kigali kwa Mushimire. Hano twazanye abana bo mu mwaka wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu primaire nibo turi kumwe nabo. Uyu nguyu niwe muyobozi mukuru w'ikigo yarari hanze, ariko twese n'abarimu turabashimiye cyane, murakoze. Applaudissez encore. Okay. Hano mwahabonye? Yego. Nabande bari bahaza. Reka wigeze kuza hano? Wigeze kuza? Mwaje gukora iki? Mwaje gukora iki? Kurya?
Mubari bashe kurya. Okay. Oh, good. So bari utubwire ibintu byinshi ariko ndabasaba ngo tugire discipline, sibyo? Ari abantu bakunda imbwa hano zarahari. Ari abantu bakunda inka z'inyambo hano zarahari. Urumva? Ari abantu bakunda ibintu bitandukanye, ibiguruka byose hano birahari. Kandi mu wa mbere primaire, mu wa kabiri, mu wa gatatu, muri science na études sociales, kwanza no mu Kinyarwanda, byose birahari. Murabyiga, sibyo? Noneho bya bindi mwigaga mu mashuri nibyo mugiye kubona hano, sibyo? So murakoze cyane. Ntabwo ari bwo bwa mbere, bwa kabiri cyangwa ubwa gatatu cyangwa ubwa kane tuza hano. This time twaje iyi group uko bingana. nayo ntabwo bakoreye rimwe habanje kuba agashakisha k'amatunda kazuze mu 1999 mwaka w'ibihumbi bibiri haza ak'inkeri, 2001 haza ak'inanasi, hanyuma 2009 haza akaroti, yego. Hanyuma covid iteye badusabaga kugira gute kunywa tangawizi n'indimu. Ubu hasohotse agashya k'igisheke karimo tangawizi n'igisheke. Ngira ngo nababwiye ko agashya ni imitobe, akaniki ni agashya k'imitoki, ni umutobe w'imitoki. Tukajyana n'akarusho k'imitoki. Iyi ni inzoga. Ni inzoga ntabwo ari iyandi. Mwebwe mwakunywera iki? Mwakunywera umutobe w'imitoki. Tugira rero n'iki? Tugira akarusho, tugira agashya k'inanasi, ubwo ni umutobe, ariko tukagira iki? Tukagira akarusho k'imizabibu. Sibyo? Imizabibu turi aho ihingwa, tugira imizabibu ituganganya n'imizabibu y'umweru. Ubu ni ubuki, ariko tukagira konfitire y'inkeri, yego. Noneho tukagira iki? Tukagira akabanga, yego. Aka ni akabanga kagira agateka, amavuta y'iki? Y'ibihwagari, hano hakaba amavuta y'iki? Ya olive. Kugira ngo aka kabanga ku isi yose ntabwo katagera, sibyo? Niyo mpamvu nako kugira ngo kagereyo gafite iki? Gafite ibyangombwa kakujuje, gafite certificat enye. Certificat y'ubuziranenge RSB, gafite certificat y'ubuziranenge FDA, kajya certificat y'ubuziranenge ikigo cy'abisiramu cyitwa Al Halal, kajya na certificat mpuzamahanga y'ubuziranenge yitwa 2018. Akarabo ko murakazi, yego. Sibyo? Aka ni akarabo k'iki? K'ingano, ariko tujyana iki? N'akarabo k'ibijumba. Aya ni amazi ya kandi, sibyo? Amata tugeze kukomoka ku mata
yitwa akawe. Aya ni amata ashobora kuba cyangwa akaba ikivuguto. Hanyuma covid iteye icyo twakoze ni iki? Twakoze fromage yitwa akawe, kora amavuta yo guteka yitwa akawe, kora para amata n'amata yo kwisiga yitwa akawe, tukajyana yawurute yitwa akabyoshye. Hanyuma ikindi batazanye hano nuko tugira ice cream. Ice cream n'abantu bazi ko ari abantu batoya, ko n'abantu bakuru bafata ice cream. Niyo twe tugira na ice cream y'iki ya divayi na ice cream y'iki y'ikawa. Hanyuma hakaba ibirungo kugira ngo inyanya kuzitwara no kuzibika biragorana, sibyo? Izi ngiyi ni iki? Ni ketchup. Iki bakoze na 17 mu kwezi kwa kabiri. Hanyuma iyi ni mayonnaise yakozwe mu kwa kabiri na 17. Hanyuma iyi ni akabita k'ineza, macadamia. Hanyuma mu gihe cya covid dusaba kugira ngo gutwara sanitizer. Niba akingenzi kwamaze kwaba ngo nakingenzi ku mugenzi, kuko badusaba kwitwaza bashyira mu mufuka wajyaze kagakoresha. Aya ni amafu anyuranye, ifu y'imvange irimo ibigori, soya, irimo soya, ikamo ibigori, ikamo ubunyobwa, ikamo umuceri, irimo n'isukari. Iyi ni ifu nziza ku mubyeyi woza bituma agira amashereka.
iki gashya ngaho noneho rero ko dusanzwe tuziranye twaherukanaga mu mperuka ryari kera ryarira wari waje hano ngaho tuziranye bashyira urutoki hejuru abanzi bashyira urutoki hejuru ngaho mbwira nitwa nde njye nishimiye ko mwadusuye hano kuri Nyangarama mu karere ka Rulindo amajyaruguru y'igihugu cyacu cy'u Rwanda mukaba muraganira na Dr. Sina Gerard ibyo babakije n'ibigibi niyo mirimo dukora suko nanjye kaba bambwiye mwese muturebe hano twebwe duturutse i Kigali ku kigo cyitwa Mount Carmel School dutuye hano Kimironko muri Gasabo district numvise uyu muvandimwe ahazi ubwo hano ntabwo ari rimwe kabiri cyangwa gatatu tuza kubasura n'uyu munsi twishimiye kuza kubasura murakoze cyane nizeye ko babagana ariko icyo numva navuga cy'ingenzi ni uko natwe dufite ishuri College Fondation Sina Gerard bararibereka abana bangana namwe turabarira gahunda iriho rero ni uko natwe Sina Gerard Entreprise Urwibutso twafashe gahunda dufata umushinga w'ishuri kugira ngo natwe twunganire leta y'ubumwe mu burezi bwiza ifite natwe aho duhereye kugira umwana usigara adahawe amahirwe yo kwiga hanyuma turi abahinzi turi aborozi ako gashya izo nkeri tuba twazihinze inanasi tukazihinga amatunda tukayahinga n'ibindi hanyuma turangiza tugakoramo ji uyu munsi rero barabereka mu murima uko biba bimeze ko bikorwa bajyana no mu ruganda babereka ukuntu imashini zihinduramo inyamaji ibi byose murabibona mwisanzuye kugira ngo namwe kera muracyafite imyaka iri imbere namwe muzaze tumufashe duhinge tugire uruganda ducuruze byose ubundi twinywera agashya twagakoze sibyo ugahita wandikaho kuri etikete ko ari made in Rwanda tukohereza hirya no hino ku isi ari mu rwego rwo kwigira ibindi byose ndizera neza ko babasobanuye akantu ku kandi abaza akaga kana abahe mwese mwarakariye abakariye bashyira urutoki hejuru naho akangaka abariye akanyura bakita mu iki nuko ni byiza n'ibindi ahasigaye rero ngewe kuko mu nshingano zanjye no gukora ibi ngibi uwumva hari igitekerezo yatanga icyifuzo cye babahe mikoro nibura ubundi tubareke mugende hakiri kare kujya aho bikorerwa ni igihe cy'imvura ndaguha umurongo ngenderwamo kubera ko abandi muraza kuvugana ngenda cyane hano ndakira n'abandi icy'amatsiko ku mazina nitwa Nitubona Christophe ndi umwarimu muri Mont Carmel muri departement y'igifaransa nigisha études sociales nigeze kumva ko hano mukora ibintu bitandukanye cyane cyane mu byerekeranye n'ubuzima bw'umuntu nasanze nta kintu mwasize inyuma
ugomba kubigiraho cyane cyane mu bijyanye n'ubworozi bw'ingurube, nubwo tutarahagera kubiyerekeye ku giti cyanjye nigeze kubigaragaza mu ntara y'Uburasirazuba, ariko byari ibintu ataho bifashe. Nashaka kubaza ngo uwo shaka kubigiraho kugira ngo ashobore korora ingurube naho yo bimwe mu bushobozi buke tuba dufise, mu mufasha gute? Ko twagufasha icyoro turagifite kandi n'abigisha turabafite. Ndumva cyitwa icyoro cyo kwicuza cyubaka ko veterineri zikurikira ko zigaburirwa rwose, kandi uyu munsi uraza kuzigereramo. Hanyuma rero nawe ugakora ku buryo zihata umuziki kuko zigira DJ uzicurangira utavamo. Murakoze cyane. Reba undi. Ni gute? Yego mbaza muteze amatwi. Ni gute bakora akarabo? Akarabo uraza kujyayo mu ifuru bakore ko bafite ibikoresho binyuranye bahuza bakabitegura bakabishyira mu ifu, akarabo kakaba karabonetse. Yitwa Brian. Ni gute bakora akabanga? Bahinga urusenda rwamara kwera bakarujyana mu ruganda bakarushyira mu mashini, hanyuma bakagira uburyo barutunganye neza bakarufunga mu macupa nyine ubibonamo bakajya ku isoko. Nitwa Ganza. Witwa kandi Nitwa Ganza Elvis. Mohon. Yitwa Elise. Gute ukora agashya? duhinga marakuja tukazisarura tukazishyira mu ruganda, hanyuma mu mamashini agashya kakaboneka. N'inkeri n'izindi. Gute mukora fromage? Foromaje uko bayikora, uramanza ukorora inka ikabyara, ugakama amata, hanyuma ukayikomeza nyine mu ruganda, ugashyiramo ikoranabuhanga kugeza foromaje uzibonye. Yitwa Yanise. Ni gute bisangahe tuza kugenda kureba inyamaswa? Nitwa mu minota 10 murahita kugenda. Ari hehe suri? Hano twebwe isoko yacu dukomoka ahantu mu gitare, mu rutare barabereka amazi nimava, hanyuma tukayajyana mu ruganda tukayatunganya. Byose no kujya mu ruganda, ariko icyoroshye kibabwira, iki gitabo byose byanditsemo. Iki gitabo byanditsemo kigura 30,000. N'utarakigura kuko bimutunguye, yumve neza ko agomba kubigeza ku babyeyi be. Ikindi kandi iki gitabo kiri mu byo minisiteri yatwemereye ko bigomba kwigishwa mu mashuri. Barezi ndi kumwe n'abakuriye
iri tsinda igitabo cyaremewe mu guhugura. Hanyuma abana bafite byinshi cyane bibaza mu ndimi zitandukanye: Ikinyarwanda, Igiswahili, Igifaransa, Icyongereza. Bakareba umurongo bahitamo kugira ngo ibitekerezo by'abo bana n'ubundi nanditse ibi bitabo kuko nabonaga iby'urubyiruko rwacu rukeneye. Hariya umwana wavutse rwose ufite igitekerezo gikomeye kandi cyiza cyubaka, tukayasya akavamo ifu. Hanyuma reka tugane ku musozo kugira ngo tujye gusura hakiri kare. Nitwa Nkubito Arsenal. Ni gute bakora ubuki? Ubuki barakwereka inzuki n'imitiba n'uko bahakora ubuki bukaboneka. Hanyuma ngashaka undi murezi uraza kumfasha kugenda usobanura ntaki. Mushinga uriya mumama nasanze arimo aborganiza. Umukire yagukunda. Murakoze. Nitwa Uwayezu Marie Claire, nigisha imibare mu mwaka wa 2 n'Ikinyarwanda mu mwaka wa 1. Twageze hano twahasanze ibikorwa by'ubutwari bikomeye kuko mwakoze ku bice bikomeye umuntu abamo umunsi ku wundi, by'ubuzima, uburezi, imibereho no gukora. Rero twagira ngo mudusobanurire, bageze kutubwira ngo mwahereye kuri ariya mandazi y'urwibutso. Nanjye ndi umuntu wayariyeho akiza, tuyakunda, tuyarwarira turi abana. Ukiri muto ingana n'aba ngaba cyane. Ariko natunguwe no kubona hari ibikorwa byinshi bitandukanye kugera hano biteye ubwoba mu myaka runaka ishize. Ese ni irihe banga mwakoresheje kugira ngo mugire ibitekerezo byagutse ku rwego rungana gutya? Iryo banga mwarikuye hehe ku buryo n'undi wese n'umwana uri hano mu mvugo mwakoresha yabasha kuyumva kugira ngo akure afite ibitekerezo byiza nk'ibyo namwe mwagezeho? Murakoze. Icya mbere, ibanga dore rikubiye muri iki gitabo. Byumvikana ko ubu icyo gitabo urumva imikorere yacyo ibanga ukanarijyana atari ukuryumva gusa. Hanyuma kubera ko rero batangiye kugura urwibutso uri mutoya, nawe ndaza kugura urwibutso rwinshi urashyira abana bose. Hanyuma igitekerezo ubona kivanye mu ubwenge Imana yampaye, akaba ariyo yanshinze uyu murimo kugira ngo ariwo nshobora kugeza uwo muri nawe umbereye, yaba urungano rwanjye, abankuriye n'abatoya, kugeza ku bana n'abuzukuru aho nongereje. Murakoze. Murakoze cyane. Ibintu byose twabibonye, ariko ngiyeho akabazo k'amatsiko. Umuntu ushaka kuza gukorera hano internship bigenda gute? Nta kigoyemo nuko wowe ubishaka, twese turakwakira. Hari abaza nyine bakinjira muri koleji, hari abandi baza bakiga ukwezi, amezi 3, 6, umwaka, bitewe n'icyo ashaka kugira. Akandi akabazo k'amatsiko, ese products cyangwa ibimukoresha mu nganda zanyu mwebwe ababyihinga cyangwa mugora no hanze? Turahinga kandi tugakorana n'abaturage n'amakoperative no hanze hose, tugahuza kugira ngo umusaruro uboneke ari mwinshi bitewe n'isoko uko rihagaze. Turabashimiye. Hanyuma rero waba ukibaza iyo ibanga nyine kugira ngo agende unabitekerezaho. Nawe ndebera, woroye inka irabyaye, niko irimo gutanga ifumbire, amata uyakoresheje ari ishyushyu, ikivuguto, ubundi uyakoresheje kuyabyazamo fromage, ukayabyazamo yogurt,
ukabyazamo amavuta bisiga turatwaraho amavuta batekesha ndetse na bata basiga ku mugati n'ibindi bizaza bikiri nka gusa kandi nanone kongera kakubyara ku gihe cya Noheli ku minsi mikuru nanone uzongera ukegera ameza nawe ukishimira ko iminsi mikuru yabaye ivamo byinshi cyane isambusa burete ni byinshi cyane bivuga no mu nzira ziracyari ndende nk'aba bana bize kuko igihe bazajya kugera mu kigero nk'icyacu baza bavanamo ibindi byinshi ukurikije uko ikoranabuhanga rigeze ry'uyu munsi. Iyo rero uri kuri Nyirangarama nk'uko umuyobozi abyifuje nta kindi ni ukubyazamo ikintu mu cyo utatekerezaga kandi bigashoboka kandi wese turabategereje yaba abakuru yaba abatoya. Murakoze rero twizeye neza ko mugira urugendo rwiza nirwo tubifuriza ndetse ikindi muraza kubona murabona iyi misozi ntihagire n'umwe ihangayikisha. Ngiye kubabwira umusaruro turimo gukuramo. Murazamuka kuri uwo musozi nakoze ku buryo kuva hasi ahangaha mu gishanga kugera mu mpera z'umusozi hose tubabyaza umusaruro kuko twashyizemo imihanda myiza ku buryo bushoboka. Hagati aho rero abana bahitoreza ubu mu ntangiriro z'iki cyumweru gishize umukobwa wa mbere yabaye muri Ghana ari mu ikipe ya atletisme yacu yabaye wa mbere muri Afurika ku muvuduko akoresheje metero 10 yirutse. Turabafite ari batatu ubu bari hanze, bamwe bavuye mu Budage, mu Buholande, mu Butaliyani, mu Bufaransa, muri Amerika no mu bihugu binyuranye by'ahangaha. Muri iyi mikino yose rero bakora irimo no muri Peace Marathon y'uyu mwaka washize nibyo uwabaye wa mbere n'umwana wa hano. Ubwo rero n'iyi misozi tuyibyaza umusaruro ni naho muraza gusanga ya mizabibu yo kwa Yezu Kristo tuvanamo izi divayi nabyo barabibereka. Kandi tuzi neza ko abana bariga n'abakuru bose bacikije amashuri bakomeza ariko no gusenga dufite kiliziya murayibona hariya hejuru. Muraza kuhabona Chapelle Saint Gerard aho abana bariga ariko bakanasenga. Ibindi bababwiye ko abana bose dufite bangana gutya bazi gutwara amagare. Abakuru barangiza segonderi batwara imodoka bafite bakakira diplome na peri. Ibintu bigize umuntu akagira ubuzima bwiza kandi akagira ubumenyi buzanamufasha nibyo twibandaho. Murakoze turabashimira. Murakoze cyane. Ushobora kuvuga product 8 dukora ndahita muhera 8 agafata mikoro akazivuga yawe umurezi yawe urerwa bose. Okay, quickly bivuge neza ubona ikirabo. 8 Tanja bakora icyambere akandi akawe gatatu akandi akabanga akarabo urwibutso agashya please wait oya bibi agashya yatsinze nubwo bamubwira agukunda cyane muri ibyo byose wavuze ni akahe? Gafata thank you. ubugomya bamufasha gafite okay bamufasha gafite reba hariya okay undi
ushobora kuza akabivuga. product bakora izo njyewe mbashije kunywaho no kurya yego hari agashya hari akarusho hari akandi hari akabanga hari akawe hari uributso akarabo akabanga kandi hari kabanga k'urusenda akabana kandi kabanga ka nakibagiwe ariko kabaho n'amazi muri ibyo byose ndafata aka yego
iryiki Edeni rero ikibazo abajije mukamba bwizo Edeni turanamutwara rwose kuko abajije neza Edeni ngo babitonze uveho gatoya ndaza kugutwara mu munyakire noneho Edeni arabajije ngo ifarashi iryiki Edeni mwanza n'amazi turaza no kumutwara ku ifarashi Edeni banza wumve twese twumvireho ifarashi irya ingano ni ari kubaza ngo ingano ni iki fura yawa murya mu mugati murazize wait muribuka mwese murya capati urabayikora mu ingano rero nino wigeze abona abantu bakora capati bose barayi yafu mwigeze kuyibona neza ninde wayibonye iyo ngiyo sawa rero iyi nayo iyifataho kuko nayo irya ibiryo nk'iby'abantu ikarya umuceri uhiye umuceri murawuzi nawo murawurya urya mukanya ikarya amavuta ikarya amavuta